and then we're going to receive dinner from the evangelist. When the time is right, welcome. Reka turirimbe umuririmbyi 35 mu gakiza. We're going to sing a song 35 in salvation. Umuvandimwe we Imana ishimwe cyane. Amen. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we Imana ishimwe cyane. Kandi ibyo mfite byose ni we wabimpaye. Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye indirimbohore, yamviriye amaraso yo mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye. Imana ishimwe cyane. Rambabariye indirimbohore, yamviriye amaraso yo mutima we. Ndanezerewe cyane kuko yacunguye. Imana ishimwe cyane. Ibyiza yakoze mbifite mu mufasha. Imana ishimwe cyane. Niwumfasha mu bintu byose bikomeye. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose nigwayezi. Ahindura iyo mibabaro wanezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Imibabaro yanjye yose nikwayezi. Ahindura iyo mibabaro ngwaneze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Kumana mw'ijuru mfite umugabane. Imana ishimwe cyane. Mu mwanya muto tuzabona umunezero. Imana ishimwe cyane. Mwijuru abera bazamurika nk'izuba. Yesu bwazatwambika ikamba ry'ubugingo. Tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Amena. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. May Christ be glorified. Amen.
tumaze kuririmba umuririmbyi mwiza cyane we have sung a great song. uvuga ngo ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. That may God be praised for that. Ni Yesu wangize kuba umuvandimwe we. Made me a friend of his. Byarenze kuba inshuti, birenga kuba umugenzi, birenga kuba umuturanyi, ahubwo angira umuvandimwe we. Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Biranejeje, ni byiza kandi ni iby'igikundiro. It's good and it's lovely as well. Umuvandimwe wa Yesu. One of Christ. Amen. Biranejeje cyane kandi ni iby'igikundiro kwitwa umuvandimwe wa Yesu. Imana ishimwe cyane. Abavandimwe barakwanga, abavandimwe bakugirira ishyari, abavandimwe ntibakwifuriza ibyiza, ariko Yesu wacu yatugiriye ku musaraba, amena amaraso y'igiciro cyinshi kugira ngo tuzaronke n'ubugingo buhoraho. Haleluya. Kandi tukiri mu isi, Yesu wacu ajya tugirira neza. Turi mu isi, Yesu wacu ajya tugirira neza. Imana ishimwe cyane. Igitero cya nyuma kiravuga ngo abera bazamurika nk'izuba. Yesu azatwambika ikamba ry'ubugingo, tumwitegure kuko azagaruka vuba. Imana ishimwe cyane. Mu ijuru abera bazamurika nk'izuba. Wa mubyeyi w'urumva uzamurika, wa mugabo w'urumva uzamurika, wa mukobwa uzamurika, wa muyobozi we uzamurika. Yesu ubwo azatwambika ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Dufite umwanya mutoya. Ni umwanya baduhaye wo gukingura. They gave us time as an opener. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana. It's time for the word of God. Nahaye umutwe uvuga ngo the theme or topic of today. Gusenga si ugutakaza umwanya. The praying is not wasting time. Imana yacu irumva. Because what God hears. Amen. Gusenga si ugutakaza umwanya. Praying is not wasting time. Imana yacu irumva. Because our God hears. Ni byinshi tujya dusengera. Many times we are praying, we pray for things. Ukabona birimo gutinda gusubizwa. To get answer. Uri umukobwa ukavuga ngo mana umukobwa birandambiye ndashaka umudamu, ugasenga ukabona birimo biratinda, rimwe na rimwe ndetse ugaca mu myumbati cyangwa mu masaka. Ariko ndashaka kukubwira ngo gusenga si ugutakaza umwanya. Imana yacu irumva. Waba uri umubyeyi ukaba umaze iminsi ufite icyifuzo uri gusengera, gusenga si ugutakaza umwanya. Imana yacu irumva. Wa mugabo we nawe ufite icyifuzo umaranye iminsi, umaze iminsi ubwira Imana ngo nugisubiza nzagushima, ariko ukabona birimo biratinda, ndashaka kukubwira ngo gusenga si ugutakaza umwanya. Imana yacu irumva. Haleluya. Twarayibonye ku manywa, twarayibonye nijoro, twarayibonye imvura iri kugwa, twarayibonye izuba riva, twarayibonye turi mu rusengero, twarayibonye turi mu butayu, twarayibonye dushonje, twaranayibonye duhaze, twayibonye twambaye ubusa, tuyibona twambaye, twayibonye nta nkweto tugira, tuyibona twambaye inkweto. Haleluya. Twayibonye tugenda n'amaguru, Imana yacu tugirira neza imodoka, ibyo byose twarayibonye. Gusenga si ugutakaza umwanya. Ndashaka kukubwira ngo Imana irumva. Imana yacu irumva. Imana yacu irumva. Turasaba mama pasiteri aturebere muri Yakobo ibice 5 umurongo wa 13 kugeza 16. James 15 verse 13 to 16. Once again, James 15. Yakobo, the book of James. ibice 5 13. The book of James chapter 5 verse 13 to 16. James chapter 5 verse 13 to 16. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Yakobo ibice 5
umurongo w'umunani ibice 5:13 kugeza 16. Tusubiremo turasoma Yakobo ibice 5 umurongo wa 13 kugeza ku wa 16. Haravuga ngo mbese muri mwe hariho ubabaye nasenge, hariho unezerewe naririmbira Imana, muri mwe hariho urwaye natumire abakuru b'itorero bamusabire bamusize amavuta mu izina ry'umwami. Kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi, umwami amuhagurutse, kandi naba yarakoze icyaha azaba ababariwe. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amena. Amena. Gusenga k'umukiranutsi, the prayer for the righteousness, kugira umumaro mwinshi, it has a worth iyo asenganye umwete. When they pray with dedication. Amena. Amen. Ngo mbese muri mwebwe harubabaye, who among you sick, nasenge. the pray. Twasomye umutwe w'ijambo uvuga ngo gusenga si ugutakaza umwanya, Imana yacu irumva. Because our God hears. Amen. Mbese muri mwebwe harubabaye, who among you is hurt, nasenge. go and pray. Ibintu byinshi bimwe tugenda duhura nabyo biratubabaza. What we encounter hurt us. Turi mu makampani bikatubabaza. In the company it hurts us. Turi mu ngo zacu bikatubabaza. In our homes it hurts us. Mu miryango yacu bikatubabaza. In our families it hurts us. Ndetse rimwe na rimwe twagera mu rusengero, when it comes to church, hari systeme tugenderamo yuko umuntu wese agomba guhora aseka. That when all be laughing. Noneho wahura na mugenzi wawe akagira ngo arasetse. And you think they're laughing. Ariko mu mutima ufite ibikomere bikomeye. They have wounds. Uhura n'umubyeyi akagira ngo arimo araseka. And they're laughing in your face. Ariko wakwitegereza ugasanga hari ahantu yarareba kwicera. The place you're looking. Ugasanga umugabo nawe hari ahandi yaraye arimo areba kwicera. Ariko mwahurira mu rusengero akagira gutya ukagira ngo aranezerewe. And you think they're happy. Hari ababyeyi bafite ibibazo kuko abana babyaye babona barimo kubabera ibigeragezo. Umubyeyi agasenga n'injoro akavuga ati Imana, uyu mwana wanjye wamuhindura ndetse akarara n'intimba, yagera mu rusengero kuko nawe kundi yabigenza akongera nawe akagira gutya. Ariko mu mutima we afite ikibazo. Haleluya. Ndashaka kubabwira yuko gusenga Imana yacu ibyumva. God hears. Amen. Muri icyo gihe uzahura n'abantu batandukanye ndetse n'abakozi b'Imana batandukanye. Imana ishimwe yaduhaye umwuka wera. Imana ishimwe yaduhaye umwuka wera. Nugira ibyago uzahura n'umuyobozi udafite umwuka wera. Muri cya kibazo cyawe aho kugikemura azakujyana Gehinomu, ariko uzakomeze ku Mana wizeye. Ejo bundi nari ndyamye. Last night I was sleeping. Ndarota. And had a dream. Inzozi nzirotera umuntu numva zinteye ubwoba. And I had a dream of a person and I was afraid. Kuko hari inzozi njya mubwira nkabwira inzozi nakuroteye akambwira ati wenda ubutekereza. I would tell him her and let him know. Ntago nazivuga. But I said the dreams they're terrifying. I cannot tell him her. Komeza ndyamye ngiye kubona mbona umuperezida umwe araje. And I seen somebody came. Perezida w'igihugu araza ari kumwe na mascot n'abandi bantu bari. And the president came in my dreams with his escort. Mbona mpereje ikiganza aransura. And then the president gave me a hand and shook my hand. Arambwira ngo kuramiza inkweto wambaye. They saw what you're wearing, the socks you're wearing. Inkweto nari nambaye ndazimuhereza. But the shoes I was wearing, I gave him the shoes. And he took it and he gave me new shoes. Hashize akanya nongera aragaruka. Moments later he came back and he told me, I'm bringing new shoes, brand new shoes. Izi nkweto. But these shoes, nizo zikubereye. It's a much wear them. They're good for you. Wear them. Nzambaye numva ndishimye ndanezerwa. Ankora mu ntoki arambwira ngo ndagukunda. Hallelujah. Hallelujah, man. Numva ndanezerewe. Joy in my heart.
nari ndyamye numva ibyishimo byinshi nkangukira muri bya byishimo byinshi by'uko muye n'umukuru w'igihugu kandi akankora mu ntoki akambwira ngo ndagukunda ikindi akanyambika inkweto nziza numva ndanezerewe numva ndishimye haleluya imana iguhuze n'umuntu mwiza imana iguhuze n'umuntu ukubwira amagambo meza imana iguhuze n'umuntu ukubwira amagambo wumva umutima wawe unezerewe haleluya abantu benshi tugenda n'intimba abandi tugenda n'imibabaro twabuze abatubwira amagambo meza twabuze abaduhumuriza twabuze inshuti hari igihe umuntu yicara akavuga ati ikibazo cyanjye mfite kugeza uyu munsi nakibwira nde ukabona umuntu yabungije umutima ari mu rusengero bakabura umuntu yabwira ikibazo ariko imana yacu irumva haleluya haleluya usenga si ugutakaza umwanya imana yacu irumva twarayibonye ku manywa twarayibonye twikoreye amabuye kuri hari ikigeragezo ujya ubona ukavuga uti kizagikizwa n'iki ukavuga uti nta kindi cyabinjiza bajya banga umukene asa n'umusazi kuko n'ubundi uritegereza ukabona n'ubundi warasaze kubera ubukene ufite kubera ibibazo ufite ukabona byaguhinduye umusazi ukabona nta muntu ugukunda ukabona nta muntu ukwitayeho iyo ugiye gusenga rero ibyo bakubwiye byose urabikora yewe nagiyeyo ngezeyo rero twaryamaga mu cyumba kimwe harimo abana harimo n'umugore nta n'amafaranga nari mfite yo kwishyura icyo cyumba ubuzima bwari bukomeye ubuzima bwari bushaririye ubuzima bwari bushaririye kugeza ubwo umugore umunsi umwe yambwira ati ngewe nzakureka wigendere n'abana bawe noneho numva mana nzabigenza gute haleluya yesu we haleluya imana yacu ni nziza imana yacu ni hemuka imana yacu ntago yaguta abantu baguta umugabo yaguta umugore wawe yaguta ariko guma ku mana narayisenze nikoreye amabuye narayisenze nzamuka imisozi nuriye igiti ariko nshimye imana ko imana yacu irumva haleluya imana yacu irumva gusenga si ugutakaza umwanya imana yacu irumva wa mugabo we uyigumeho wa mubyeyi uyigumeho nawe ufite ibibazo nugera mu nzu y'imana ujye uyibwira ngo naje upfukame ku mavi yawe uyibwire ngo naje uyibwire ngo naje imana yacu irumva yitwa nihemuka yitwa nihemuka imana yacu irumva imana yacu irumva ndagushimye kudahemuka ndagushimiye kuri imana idukunda ndagushimye kuri imana ivugana natwe hari ibyo watubwiye hari ibyo wabwiye aba babyeyi hari ibyo wabwiye abagabo bibahe bagifite imbaraga bagifite ubushobozi aba babyeyi basubize bakibasha kubirya bakibasha kumva ari bazima batarasaza aba bagabo basubize aba basore basubize aba bakobwa basubize kuko uri igisubizo cya byose urakoze turakubashye icyubahiro ni icyawe mu izina rya Yesu amen imana ibaha umugisha amen. God bless you.